ndabakunda ni impamo y'Imana. Eh amavuta g'Imana gabariho. Eh abantu bari busy. Nu abona njewe ni weho ndi bugendereho. Yeah. Abantu bari busy. Abantu bari busy. Abantu batangiye gutora ico byagenze gute cyera umubyeyi yaganirizaga umwana none ubu umwana gakura ari umwana eh ushimwa n'abantu n'Imana none so ariko umwana wo muri imisi yego nta kumuhugura ibyo kumuhugura musanga bikurusha arakubwira ngo ntuzongere kumbyara ariko mana yanjye mana ni wowe gutabara mana we kugira ngo tukuboneke imbere n'ukuri kw'Imana urubyiruko rw'Abisirayeli babigenzaga bakakuboneka imbere n'ukuri ukabungura inama none ubu ngubu byagenze gute dukeneye yego yeah abantu bari bise barahuze mu yandi magambo ariko ndagira nti yego muze duhuguke yego dukorere Imana yego rata ariko mana yanjye ndakuganye nkuganyira ngo ndengere kuko ndumva mubyayi mukiza ntiwirengagize ibyo nkubwira ahubwo byumva ubyiteho amina abantu bari bize kuko nugize ngo arakangutse asenye iby'abandi abantu bari bize kuko ntuhawe inshingano abantu bari bize kuko benshi ubungubu ntibagisura famiye zabo abandi bari mu magambo kandi abandi bari mu matiku aho gutinda ku byawe ahubwo uratinda ku byanjye aho gutinda ku byawe ahubwo uracumuzwa n'ibyanjye njyewe narumi abantu bari bize umugore n'umugabo iyo ugiye kubare busanga bari bize abantu bari bize abana babuze ababyeyi abantu bari bize ababyeyi babuze abana yewe narumiwe pe akabi gasekwa nk'akeza koko ibintu birakaze kuko benshi ubu ngubu ntibagitabarana ibintu birakaze cyangwa ngo basurane ibintu birakaze ibintu birakaze kuko iyo ugiye gusura umuntu ibiryo arabihisha ibintu birakaze ibintu birakaze ibintu birakaze abahenge baseka babaye ibintu birakaze abahenge banza mukundira ifaranga birakaze abantu bari bize kuko benshi ubu nta muwe ubu bakikije abantu bari bize kuko za divorce ubuhanzi ahanga zirakaze ibintu birakaze ibintu birakaze ibintu birakaze kandi abasenga musenga ibintu birakaze ibintu birakaze ibintu birakaze umuvandimwe wanjye niyegurira imana kandi musenge iyo mana itwubakire intekerezo
nibibije gabyacu n'amabanke yacu n'imifuka yacu nibwo bizasendera yewe ibintu birakaze ibintu birakaze abasenga musenga ibintu birakaze ibintu birakaze ukefe na mugenzi we ibintu birakaze bagikemure ibintu birakaze duke mufite ibintu birakaze bitana ba mwana ibintu birakaze muze duhuguke ibintu birakaze tugeze mu bihe bya nyuma ibintu birakaze ibintu birakaze ibintu birakaze ibintu birakaze birakaze yaboneka mwe birakaze birakaze ibintu birakaze uwo muri kumwe mumbarize ngo hari icyo wumvishe mura ubimumbarize sha akubwiye ngo iki ku bintu bikaze mwa nyamara abasenga musenga n'akazi kanyu mwarimu ajyoherwa kubi nawe wasanga ari uri kuyisaba cyondo papa ariko ukuntu muri beza gusa ngende kumva nabajya utyo na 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 isi yarahindutse kwese tuvuge ngo isi yarahindutse isi yarahindutse muvuge ngo isi yarahindutse sinkaya yindi ayiwe mwari muzi hambere oya sinkaya yindi mwari muzi hambere abalituye beshi sanga barira kandi biganyira abayituye beshwe sanga barira kandi biganyira abasenga ni musenge tusabe katonda abasenga ni musenge tusabe imana beshi cyane nibanyurwa no ku imana yabahaye umuntu mure mure uwo nguwo nakibishaka uwinzawe cyangwa igikara abo ngabo nibakibishaka kandi beshu uvuga izina mukecuru azakumena oyi beshu uvuga izina mukecuru azakwereka sha ari wewe uzambwira mukecuru yambaye akamini abana batoya bamukurikiye reba mukecuru yambaye akamini abana batoya bamukurikira sanga muzee yambaye poketi yewe reba muzee yambaye poketi ayiwewe umva iterambere sha isi yarahindutse isi yarahindutse isi yarahindutse sinkaya yindi bene data mwari muzi hambere oya sinkaya yindi mwari muzi hambere na bazajya banange adonda wamanye nagiye kwa muganga mbaza dogiteri ni yewe dogiteri ndebera neza kwa maso yanja mfite ikibazo maso yambu ndebera neza kwa matwi yanja mfite ikibazo maso yambu merutse kumva inkuru dogiteri we iranyobera merutse kumva inkuru dogiteri we iranyobera ngo umugabo yewe ku mugabo dogiteri we ngo bashyingirwane ngo umugore we ku mugore dogiteri we ngo bashyingirwane ngo inyamaswa no ku muntu dogiteri we bakanabisinyira
Doji teringa byumve yiyambazisi wabate mangwa za data mangwa za mama ati byo binumbiye mu mashuri mise mu bumenya muntu muri technology tinukure kwimana ibyo binumbiye ko nabiba mu ndabigirana ati fuka madusenge duhamagara imana iragira igikora Yisiyara kwese tuvuge ngo yisiyara hindutse yisiyara hindutse ni mumfashe muvuge ngo ngo yisiyara hindutse mani bahumugisha singaya yindi bene data mari mozi ya mbere oya singaya yindi mari mozi ya mbere narinzi ukaritwe tuzagenda duhindura isi ariko isi iri kugenda uduhindura uko bwije n'uko bukeye ariko mana yanjye isi yacu yabaye nk'umusinzi hayi wowe isi yacu yabaye nk'umusinzi hayi wowe yataye umutwe abantu benshi bafite ibibazo yewe oh abantu benshi bafite ibibazo hayi wowe Isi yacu yacanze abantu Isi yacu yavanze abantu Hewe Udafite ikibazo cy'akazi Arafite ikibazo cy'urwayi Udafite ikibazo cy'urwayi Arafite ikibazo cy'urubyaro Udafite ikibazo cy'urubyaro Aracuruza ahomba Hey abandi bafite ikibazo cy'urushako Hewe Hari kijambo ry'Imana riravuga riti nibumbone ibyo byose bije uzarebe mu ijuru kuko ikizira cyamaze kwinjira hera mwana we Isi yarahindutse mufashe muvuga ngo isi yarahindutse Isi yarahindutse bene data isi yarahindutse singaya yindi ayiwe mwari muzi ya mbere oya singaya yindi mwari muzi ya mbere isi yarahindutse isi yarahindutse isi yarahindutse isi yarahindutse singaya yindi bene data mwari muzi ya mbere oya singaya yindi mwari muzi ya mbere uwo mwicaranye se wamumbariza ngo ibyuri ya muhungu aririmbye nibyo cyangwa ari gufini na hariye